Nkuko bisanzwe mu mafaranga ya cryptocurrency habayeho kumanuka ku ifaranga ryitwa Pi network. Pi network yamanutseho 6.27 kwijana, ubu ngubu biri kubarizwa kuri 0.16 by'amadolari. Iyo ni raporo y'amasaha 24 tugiye kurebera hamwe ngo byatewe n'iki cyishe nyuma y'iri manuka, ubundi se kitamanuka itazamutse byaba byaratewe n'iki mu gihe yazamukaga. Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe, ariko kandi amafaranga ya cryptocurrency amanuka nazamuka, ari nayo mpamvu buri muntu wese utabifiteho amakuru cyangwa se ubumenyi agomba kubanza kwitonda mu gihe cyose agiye gushoramo imari, kubera ko mu masaha 24 gusa ushobora kububuza amafaranga yawe yose washyizemo ntawe yatwaye, ahubwo ari uko isoko ryamanutse maze bikaza kuza kungana na zero, kandi zero ntago ibikuzwa. Ngo hari kaze mu kiganiro cya none, hano ni kuri Rugwiro Pro Zone Official. Ibiganiro byacu byibanda ku mafaranga ashingiye ku ikoranabuhanga rya blockchain. Ibyo tubirebera hamwe kugira ngo twongere ubumenyi, twinjire mu isi ya Web3 maze tubibyaze umusaruro. Ujyubana natwe umunsi ku wundi maze nawe wungura ubumenyi. Reka tuganire kuri Pi down. Pi yamanutse ho 6.27 kwijana, umubare udasanzwe ubundi mu isi ya cryptocurrency mu masaha 24 gusa. Bitcoin igimanuka, ariko dusanga yamanutseho byibura 2 kwijana cyangwa se 4 iyo byakabije cyane. Na 6 birashoboka ko yamanuka kubera ko bigenwa na discipline y'abayitunze, ariko ntago bikunda kubaho. Kuki muri Pi byabaye ubundi se aka 6 kubera iki kaza ari kenshi muri Pi? Impamvu byabaye ubwo nyine hari imbere yuko inama ya consensus yagombaga guhuza abayobozi ba Pi network n'abandi bahanga barimo aba developer, bashoramari mu bya crypto ndetse n'aba investor bandi batandukanye, bahuriraga i Miami, ubwo ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu kuganira nyine ku bijyanye n'imikoreshereze y'ubwenge buhangano artificial intelligence, kurebera hamwe ko isi ya Web3 igenda yiyubaka. Icyo gihe abapiyoniye kubera ko bari bumvishije ko hatumiwemo bamwe mu bashinze iri faranga rya Pi, baguze ku bwinshi ifaranga nyine rya Pi coin hirya no hino ku ma exchange hilistinze nka OKX Market n'ahandi hatandukanye, maze barazibika bavuga bati nyuma y'uko iyi nama ibaye wenda nta wamenya hashobora kuza amakuru meza bikaza kuza kutugirira umusaruro, reka tuzibike cyangwa se reka tuzigure, hanyuma izo mpinduka natwe zize kutugirirwaho. Ubwo bayiguraga nyine iri kuri 0 n'ibice 17 gutyo hafi n'8, bitegura ko ishobora kongera kuzamuka wenda ikagera muri 0 n'ibice 22 n'ibindi bitandukanye. Ariko aha ngaha ntago ariko byaje kuza kuba byagenda. Kubera iki? Ni ukubera ko mu busanzwe ifaranga rya Pi ba nyiraryo iyo barimo baritangazaho amakuru bemeza ko ari ifaranga ritarajya ku isoko, bemeza ko batari bayironcinga mu buryo umuntu ashobora kurigura cyangwa se ngo arikoreshe. Dr. Sheng Diaofani ndetse na Dr. Nicholas Kokaris iyo basobanura Pi bumva ko ari umushinga w'ahazaza cyangwa se projet ya future, aho abantu benshi bararikiwe kuba bayikoresha mu bijyanye nyine no kuba bakubakaho imishinga nk'aba developer n'abandi batandukanye, ariko kuvuga ko ari ifaranga rishobora guhita rikoreshwa ako kanya byo ntago babihamye. Ibyo rero bishobora gutuma abantu bashakaga gushoramo amafaranga yabo bashobora gufata izindi coin ziri ku isoko nka Bitcoin, Ethereum n'izindi zitandukanye, akaba arizo bashoramo amafaranga aho kugira ngo bashore muri Pi. Usibye ko nyine mbere y'uko inama ya Pi ahantu hose igiye kubera habaho kubanza kuzamukaho gatoya, ubwo nyine biterwa n'amafaranga yanyu muba mwashyizemo mu kugura iyi coin, hanyuma nyuma y'uko inama irangiye, nyuma y'uko nta mpinduka zigaragaye mugahita mugurisha. Ibyo rero ubundi muri crypto muri terme technique babyita fear selling cyangwa se panic selling, kugurisha kubera ubwoba, kuko hari mugenzi wawe wagurishije nawe ukagurisha uti itaza kuza kurangira. Ibyo bituma rero coin imanuka cyane kuri 6 n'ibice 27, ariko kandi ntago ari impamvu ishobora gutuma coin imanuka gusa, kubera ko hashobora no kuba hari uwaziguza akazishyira kuri wallet, ariko wallet atagifitiye passphrase, bamaze gutwara izo coin yari yaguriyeho, hanyuma bakahita bazitwara bakazigurisha muri OKX. Ubundi aya ma exchange uko akora nka OKX Market ndetse na Bitget n'izindi ntabwo zibara order zakozwe, ubundi izo order ziyandika kuri order book, noneho
ayo maoda nyine akaza kuza kubarirwa ibyakorewemo mu masaha 28 bati hagurishije abantu 10 haguze abantu 5 ubwo nyine akaruta kandi kakakamera nimba baguze ari benshi ubwo isoko rirajya up trend nimba bagurishije ari benshi isoko rirajya down trend nuko nguko bigenda muri presentation yabo uri Dr. Cyangwa ndetse na Dr. Nicholas Kokarisi bose ntago bigeze batanga amakuru yemeza ko umuntu yagashoye imari muri Pi coin ahubwo bagaragaje ko ahazaza Pi ishobora kuzagira byinshi kora birimo nk'ibyo twagarutseho bijyanye na zero knowledge cyangwa se kuba KYC yakorwa batatse byinshi bitandukanye byajyaga bikenerwa binatinza zimwe na zimwe aho abantu benshi banabyishimiye bati ahari zanze gukunda zizakundira aho ngaho ariko kandi iri manuka rya Pi ryabaye nyine ku munsi w'itariki ya 7 aho Dr. Nicholas Kokarisi yaramaze kugira ibyo atangaza bati nubundi nta bishya bivugiwe muri iyi nama reka tugurishe coin zacu ku bantu bari kubona rero yamanutse ubwo wari ufiteho byibura amadolari 70 ubasigaranye amadolari 68 mu mibare cyangwa se ashobora no kuba ari hasi gatoya bitewe naho igeze aka kanya ariko uraza kuza kureba ukoze imibare yawe we ngo uri guhomba angahe ku bantu babitse Ese Pi coin kubijyanye na panic buy cyangwa se panic selling bikunda kubaho mu isi ya crypto cyane ko iyo hari amakuru nk'ayanga yari kugenda garukwaho ku mbuga nkoranyambaga avuga kuri crypto cyangwa se faranga runaka bishobora guteza kugura hakoreshejwe nyine igitutu cyuko abandi bari kuzigura no kugurisha bigendeye ku gitutu cyuko abandi bari kugenda bazitanga ibyo rero bishobora gutera ingaruka zitandukanye zirimo n'izi mubona ko coin ishobora kumanukaho 6.27% nta kindi kintu cyabaye mu masaha 28 biba ari ibintu biremereye cyane niba ugisura exchange ugikunda kubona ko inyinshi zitamanuka byiburaho 3% yakabije cyane niba rishobora kugeza kuri 4 itaharengeje so birashoboka ko yanaharenza ariko kuri Pi impamvu iharenza nuko iri popular cyangwa sirazwi cyane irimo abantu benshi kitari icyo ngicyo cyuko iri popular irakurikirwa ku mbuga nkoranyambaga amakuru yabasohoka abantu bahita bayasoma ku kanya bigatuma hari impinduka zishobora kuba nyine muri rusange ngibyo byateye imanuka ry'iri faranga rya Pi ahari nawe ufite ukundi kuntu byumva waruri mu bari ba holdings ese cyangwa nawe wari waraguze utegereje ko hari ibyo bashobora gutangaza bigatuma ubyungukiramo ubibuze urangije uragurisha uraza kutuganiriza muri comment hanyuma dukomeze twungurane ibitekerezo hari abantu benshi bambazaga bati se igihe n'iki ngiki cyo kuba wagura Pi cyangwa ntabwo igihe kiragera nta muntu wagakwiye gufatira undi cyemezo cyo kugura amafaranga ya crypto kubera ko amafaranga ukizemo byanze bikunze 60% nuko ubutazongera kuyakoraho ukundi usibye ko atari n'icyo ngicyo dushobora gushingiraho we ku giti cyawe banza urebe neza nimba ariho hantu hanyuma utegereje kubonera inyungu ubikore ku giti cyawe no mu bumenyi bifitemo ariko nanone nakubwirane mu gihe cyose urimo nyine mu nzira yo kwiga ibijyanye n'amafaranga ya crypto kubera ko ahindagurika nk'ubwo umuntu wari washyizemo amadolari 100 akamanukaho 6.27% urumva yahombye mu buryo bufatika kandi nyine iyi mibare bari ya nyayo ntago bagera kuri konti yawe ngo beditinge ngo uyu wenda ngo yayabonye ngo muri ubu buryo oya niba uri konti yose yamanutseho 6% ubwo nawe nyine yawe urahita ubara urebe uko bimeze uraza kuza kutubwira rero hanyuma reka dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi mubwire nti reka tubane mu bindi biganiro turushaho kugutegurira biracyahari ufite ikibazo inyunganizi cyangwa se igitekerezo ushobora kuduha ushobora kugitambutsa muri comment box muraza kwihanganirijwe harimo grip ariko uba bidatinze biraza kuba bigiye ku murongo buri muntu wese ni umukandida wo kubika passphrase cyangwa se imfunguzo ze za Pi kubera ko igitera impanuka cyane no kubera ko harimo abazitwarwa mu buryo batazi nabo ukajya kubona ukabona coin zawe zatwawe nta kintu na kimwe biziho ibyo rero nibyo ushobora kwirinda kugira ngo tubone Pi ijya
mu bushorishori. Abakurikira pipeline bakomeje guhamya ko inama Pi ijya yitabira ntacyo ziza kubafasha, ahubwo zishobora gutuma ibijyanye n'iby'umushinga ushaka kugeraho bidindira. Ni naha ngaha dusoreje ikiganiro cya none. Nakubwira ni wakoze cyane kutwumva, Imana ikurinde, ariko kandi habaye nyine hari icyo ushaka kunganiraho kuri ibi ngibi tuvuze, ushobora gukomeza kuganiriza abandi muri comment. Nuko nsoje, ndagushimiye.